turacyakomeje guha ikaze mu kiganiro mu Rwanda nkuko twari tubikubwiye mu kanya tuva binyamakuru byandikirwa kuri internet n'amakuru menshi abyutse yandikwa duciye mu ikoranabuhanga twinjiye mu nsanganyamatsiko yacu uyu munsi aho tugiye kuganira ku mikorere mu nzego z'ibanze turaza kwibanda cyane ku mikorere ya komite ebyiri kunze kumva komite nyobozi ndetse na komite njyanama aho ziba zigomba gukorana birumvikana ariko tujya twumva rimwe na rimwe ko hari ahantu hagaragara n'ibibazo kubera ko za komite ebyiri zitakoranye ko zigomba gukorana ese inshingano za komite nyobozi nizihe inshingano za komite njyanama nizihe ese bagomba kuzihuza gute kugira ngo izo nshingano zose zikorere yaba karere ndetse naho izindi nzego zigira izi komite zigenda zibarizwa tukaba rero duhaye ikaze bwana Stephen Rwamurangwa n'umuyobozi cyangwa se n'imeya wa karere ka Gasabo ariko by'umwihariko birumvikana kwa muri komite nyobozi ya karere ka Gasabo twahikaze nakoze kandi na madamu Anatoli Mukakalisa akaba ari vice perezida wa komite njyanama mu karere ka Kamonyi birumvikana muri njyanama ya Kamonyi tumuhayikaze nawe ariko wenda mpere kuri meya ubundi duhere kuri nyobozi akazi ka nyobozi nakahe ese ihurira he na njyanama kugira ngo byuzuzanye murakoze cyane ubundi komite nyobozi abagize komite nyobozi ubwabo uko ari batatu umuyobozi wa karere ndetse n'abamwungirije babiri n'abajyanama mbere na mbere batorwa ari abajyanama bahagarariye imirenge ari abajyanama rusange cyangwa se bahagarariye ibyiciro byihariye abagore urubyiruko abafite ubumuga cyangwa se urugaga rw'abikorera baba ari abajyanama rero nk'abandi bose bagirirwa icyizere gusa n'inama njyanama kugira ngo bahagararire inama njyanama mu buzima bwa buri munsi bw'akarere bagakorana na technical team y'akarere kugira ngo barangize neza inshingano z'abaturage zireba akarere bafite inshingano rero bahabwa n'itegeko ariko no kubahiriza ndetse amabwiriza ashobora gushyirwaho n'inama njyanama ndetse no gukurikiza ndetse no gukurikirana neza ko ibyemezo byafashwe n'inama njyanama bishyirwa mu bikorwa Madame Kakalisa umuntu iyo komite nyobozi ivuye muri njyanama igiye nyine mu buzima busanzwe cyangwa se bwa buri munsi bw'akarere njyanama isigara yishinzwe hiki cyangwa se bakora n'abate aharanatubwira n'imikorere ya njyanama muri rusange murakoze nk'uko meya bisobanuye neza komite nyobozi ituvamo nabo bari abajyanama nkatwe tukayigirira icyizere tukayituma kuturebera ibikorwa umunsi ku munsi by'akarere icyo gero njyanama isigara ifite inshingano zo kubajya inyuma zo kubaha inama nk'uko izina ribivuga kubaha inama kubafasha uko buriya muri njyanama tugira amakomisiyo komisiyo y'imibereho myiza y'ubukungu iy'imiyoborere urumva ko muri buri komisiyo hagiye harimo vice mayor vice mayor w'ubukungu aba muri komisiyo y'ubukungu mayor akaba muri komisiyo y'imiyoborere myiza uw'imibereho myiza nawe akaba muri komisiyo y'imibereho myiza rero ni ukuvuga ngo abajyanama baba bari inyuma bagomba kubagira inama bareba ko ibyo twabashinze tubatora bareba ko bari kubishyira mu bikorwa neza baba batari kubishyira mu bikorwa neza dufite inshingano zo kubagira inama no kubafasha kuko uburyo bwo kubafasha iyo turi mu makomisiyo batubwira aho ingorane ziri natwe tukamanuka tukajya kuri tere tukareba tukabagira inama hanyuma n'uburyo bwo kubafasha kubashyigikira izo nama zigirwa ryari muhura kangahe na njyanama communication iteye ite murakoze cyane ubundi hari inama ihuza komite nyobozi na biro y'inama njyanama hari n'inama ihuza komite nyobozi n'abaperezida b'amakomisiyo na biro y'inama njyanama ndetse n'abanyamabanga
baza komisiyo iyo nama yitwa inama y'aba president kibura iterana rimwe mu gihembwe ni gihe kindi bibaye ngombwa ariko hari ni inama njyanama n'ubundi iterana buri gihembwe cyangwa kabiri mu gihembwe n'ikindi gihe cyose bibaye ngombwa icyo gihe cyose rero abajyanama bahura na komite nyobozi bakabagira inama ariko bakanasuzuma ishyirwa mu bikorwa by'imyanzuro ishyirwa mu bikorwa rya gahunda na politike za leta ishyirwa mu bikorwa ry'amabwiriza yihariye yashyizweho n'inama njyanama ko komite nyobozi yashyize mu bikorwa ariko by'umwihariko mu mezi atandatu komite nyobozi igomba gutanga raporo gusuzuma ikanatanga raporo ku nama njyanama nayo ikayisuzuma ikabona kuyemeza icyo gihe rero muri uko gutanga raporo haba harimo kubahiriza itegeko ariko no kurebera hamwe ibyo inama njyanama itegereje kuri nyobozi ko byagezweho meya ahangaha biragaragara ko mugirana imikoranire ya hafi cyane hari raporo zitangwa na komite nyobozi ariko mu minsi yashize hari cyagiye kigaragara ko hagiye habamo kutumvikana cyangwa se bamwe bagakora ibintu cyane cyane ndavuga nko muri komite nyobozi njyanama itabize ahangaha biba byagenze bite kugira ngo njyanama komite umwe muri komite nyobozi cyangwa komite nyobozi yose igire ikikora cyangwa se igire ibyikora bitandukanye n'amategeko komite abajyanama batabize ngira ngo ubundi busanzwe no mu nshingano zisanzwe usibye za komite nyobozi njyanama cyangwa n'izindi nzego habaho kubahiriza amategeko ajyanye n'inshingano umuntu yahawe cyangwa se yatorewe cyangwa se n'abasaba akazi mu buryo tekinike bakoze ibizamini bagira amategeko abagenga icyo gihe rero uko bigenda uko ntekereza ubwo haba hajemo kamere zitandukira inshingano zigenwa n'amategeko abantu bagomba gukora kandi bagakora buzuzanya nk'inzego ntabwo ubundi bikwiye yuko hari ibyo komite nyobozi yagakoze inama njyanama itabizi n'igihe hari impamvu yihuta wenda ya nk'urwego rureberera akarere umunsi ku wundi ubwo ndavuga komite nyobozi biba ngombwa yuko bimenyeshwa biro y'inama njyanama bakabanza bakabijyaho inama babona ari ibikeneye inama y'abaperezida bakabijyaho inama bakayitumiza n'iza nama zidasanzwe kuko ubundi izisanzwe nyine ni ebyiri mu gihembwe ariko n'izindi zitarenze ebyiri byibura zidasanzwe mu gihe bibaye ngombwa ibyo byose birateganywa rero nta rwitwazo rwakabaye ruhari kubera yuko hari inama zisanzwe hari n'inama ziteganyijwe zidasanzwe iyo hari ikihutirwa aho kugira ngo wenda komite nyobozi igikore njyanama itakizi yatumiza yaganira n'umuyobozi w'inama njyanama hanyuma byaba abona ko ari ngombwa either bikigirwa mu nama ya yindi huza komite nyobozi na biro y'inama njyanama cyangwa se mu nama y'abaperezida byaba ari ibikomeye bikeneye gufatwaho icyemezo na njyanama yose hagatumizwa inama njyanama idasanzwe kugira ngo ifate icyemezo komite nyobozi nk'uko mwanabyivugiye mu buzima bwa buri munsi bw'akarere wenda nagira ngo mbaze madame Anaturi hari aho wumva ni amahire wenda Kamonyi na Gasabo umuyaga umaze iminsi mwebwe niba wagezeho hano tubifuriza ariko hari aho wumva ukumva nk'abantu muri komite nyobozi cyangwa se amakuru arakubwira ko kubera ko abajyanama baba bifitiye n'ubundi buzima babayemo bafite akandi kazi izo nama bavuga zishobora kuba ziba ariko ntibazitabire cyangwa se ntibabonane na komite nyobozi bigatuma komite nyobozi ibona nk'ikintu kigiye gupfa igikora kubera ko nyine yabuze abajyanama ubundi nta bajyanama ujya wumva bahugira mu bundi buzima bwabo kuko atari abakozi b'akarere bahoraho bigatuma hari ibipfa nibyo koko umujyanama abafite akandi kazi ke ka buri munsi ariko abafite ya nshingano imwe yarahiriye yo kurebera abaturage bamutoye nibyo koko ibyo uvuze hazamo ikintu cy'uko umujyanama ashobora kubura amakuru bitewe n'uko wenda komite nyobozi itatanze amakuru
hakaba hari amakuru adafite hakaba hari ibishobora gupfa atabibonye ariko dufite urundi rwego muri njyanama rwa komite ngenzuzi urwo rwego rero narwo ruduha amakuru cyane kubera ko rukorana hafi na hafi n'umugenzuzi wa karere akaba aruha amakuru yose urabona iyo umugenzuzi yakoze yerekana ibigenda akerekana ibitagenda icyo gihe rero iyo aduhaye raporo iyo raporo turabibona tukabishyira mu makomisiyo amakomisiyo akareba ibyayo akaganira na vice mayor wayo ibitagenda naro tugahurira hamwe mu nama njyanama tubagira inama cyangwa se rimwe na rimwe dufata n'imyanzuro yindi kuko burya muri njye nkuriye audit committee ni ukuvuga muri audit burya hari tugira ikintu cyo kujya inama tukagira ikintu cyo gukumira kubona ibintu bigiye kuba bitari byiza tukaba twabikumira ariko none tukagira n'igihe cyo gufata imyanzuro ijyanye no guhana kuko hari igihe ukabona byarenze ntabwo ari ibyo kujya inama cyangwa ntabwo ari wenda icyo kintu turaza kukigeraho ahangaha avuze ku ruhande rw'abajyanama ariko njye hari akarere nagezemo ubwo iriya miyaga ba meya aho rwose meya na ba vice meya bombi umwe yari yavuye yanditse asezera undi abandi babiri bari begujwe ariko nganiriye na perezida wa njyanama ambwira ko abo muri komite nyobozi ari kenshi ngo usanga niba ari abajyanama batumije inama bo batabonetse meya byicike icyo gihe byicike cyane cyane byagiye bigaragara muri aba ngaba bagiye begura abandi bakeguzwa rimwe na rimwe bakavuga bati meya ni kenshi tumutumira mu nama idasanzwe cyangwa se isanzwe ya njyanama akavuga ko afite izindi gahunda yewe na njyanama itazi murakoze cyane nibyo koko komite nyobozi by'umwihariko umuyobozi w'akarere afite inshingano nyinshi kuko usibye kubahiriza iby'inama njyanama ariko ashinzwe no kubahiriza iby'izindi nzego akanahuza akarere n'izindi nzego nabyo bigenwa n'itegeko akazi rero ni kenshi nibyo ariko nta mpamvu y'urwitwazo n'imwe yatuma umuntu abura mu nama njyanama kuko hari n'igihe inshuro ziteganywa n'itegeko usibye n'abagize komite nyobozi n'abandi bajyanama basiba inama hari igihe itegeko riteganya yuko usibye inama zikurikiranya nta mpamvu inama njyanama ifite uburenganzira bwo kugukuraho icyizere mu izina ry'abaturage icyo gihe rero iyo hari impamvu idasanzwe bibaho bijya bibaho bimenyesha umuyobozi w'inama njyanama mbere akabimenya icyo gihe niba ari meya wabuze ariko byibuze abandi bagize komite nyobozi bakaba barahari ndetse bakaba bazi neza yuko bari buhagararire n'umuyobozi w'akarere wenda udahari cyangwa se umwe mu bagize mu bungirije umuyobozi w'akarere umwe nawe ashobora kugira impamvu zumvikana zitandukanye nazo zasobanuwe hanyuma icyo gihe bikumvikana nyine ko abagize komite nyobozi bose batabonetse ariko ibyo biba gake gashoboka ku mpamvu nazo zumvikana iyo rero zitumvikanye niho haturuka n'ubundi ya makimbirane kumva yuko wenda urwego rutubashye urundi kandi mu by'ukuri inama njyanama nirwo rwego rukuru ruyoboye akarere tuzanyobozi icyo kintu zirakimenya kubera ko akenshi ingiro twumva nyobozi cyangwa se ububasha bwa njyanama nyobozi itabwumva kubera ko ntekereza ko kubera ko nyobozi ari ihora mu kazi kenshi ka buri munsi k'akarere hakabyo kintu cyo kutumva ububasha njyanama ifite nyobozi ubona iyo usesenguye ureba hirya no hino ubona zumva bwa ububasha bwa njyanama cyangwa se na njyanama ubwayo ntishobora kwerekana ububasha ifite wenda ndahera mu karere nyobora iby'ahandi sinabimenya ariko icyo nzi cyo ari jyewe ari n'abagenzi banjye bo muri komite nyobozi twumva cyane uburemere bw'inama njyanama kuko usibye no kubahiriza itegeko
ariko ni nayo idutuma mu kazi ka buri munsi k'akarere. Birumvikana rero n'urwego rutuyobora, n'urwego duha raporo, n'urwego rufite n'ububasha bwo gukurikirana niba tutarangiza neza inshingano rukagukuraho icyizere. Uwaba rero atazi uburemere bw'inama njyanama yaba afite ikindi kibazo kubera yuko n'urwego dukomokamo mbere yuko ba muri komite nyobozi muba mukinabarizwamo kandi tuba tukinabarizwamo ariko tunafite n'ishingano ikomeye cyane y'ubwo butumwa baduhaye kuburangiza neza tutaburangiza neza inama njyanama ikaba yatoranya undi mujyanama abandi bajyanama cyangwa undi mujyanama kugira ngo arangize neza inshingano z'abaturage abadama naturi bigera ryari ku buryo ugeze kuvuga ngo habaho kuba umuntu mwatumiza umwe muri nyobozi wakoze amakosa mukamubaza ariko tujya tugeraho tukanumva ko hari igihe kigera njyanama igakuraho icyizere umuyobozi twagiye tunabibona niba ari meyo bwinyine yarahagarariye njyanama muri nyobozi na wa mwanya yari afite muri nyobozi ubugomba guhita uvaho ibyo bigera ryari bihera he ku buryo bigeraho mukuru umuntu icyizere yizako no kubyira ko umuntu aha nasinze ibihano biri igihe ntabyo ndumvugura natusobanurira ya nago duhana dufata umwanzuro uganisha kuguhana uyu mwanzuro unafatirwa mu nama njyanama isanzwe idasanzwe ishobora kuba isanzwe ishobora kuba idasanzwe ngo tubwire urwo rugendo kugeza aho mukuraho umuntu icyizere ibyo rwanda tubyihorera inzego byagenze ibishije byose aba yananiye nk'uko meyegeze kubivuga umuntu mu nshingano hari igihe atazuzuza uko bikwiye ntabwo ari mu nzego zibanze gusa aho uraduhana urugero anatori kugira ngo ufate icyemezo aho biba reka mbahe urugero nk'icyo mwari mumaze kuvuga kijyanye no kutitabira inama njyanama niba meya vice meya ataza muri komisiyo ataza mu nama njyanama nta rwitwazo kuri njyanama kandi icyo gihe natwe urumva amakomisiyo abura amakuru akabura n'uwo yatuma icyo gihe rero urumva basa n'uri kubihunza abasa n'uri guta inshingano kandi nyine dufite itegeko risobanutse rihana utitabira inama njyanama icyo gihe rero dushobora kujya mu nama njyanama tukaba twafata umwanzuro tuvuga ko niba atitabira inama njyanama twamukuraho icyizere tugashaka undi twatuma kuzuza inshingano urwo ni urugero ariko ubundi muravuze muti bifata igihe kingana iki wenda cyangwa n'ibyari habaho nyine kujya inama turabajyanama iyo ubonye ikibazo bwa mbere urabanza ukajya inama mukamugira inama hanyuma mwabona byanze icyo gihe bitewe n'umuvuduko turiho wo gukora icyo gihe ntabwo mwakwemera yuko mugenda gutyo ese wenda nta gihe mushobora kuba mubona ikosa ku muntu ariko nta makuru mufite ugasanga ntimufite ibintu bifatika byo kuba mwamukuraho n'icyo cyizere kubera ko ni ya njyanama nayo nyine ifite izo mbaraga nkeya itarakurikiranye amakuru mukamwumva hari ibivugwa ariko mudafite ibimenyetso ntibisaba ibimenyetso kugira ngo uwo muntu yumve koko ko mumukuye icyizere mu buryo bw'ukuri ibintu bidafite ikimenyetso burya aba ari ibihuha ariko ibintu byacu bya njyanama ni ibintu bisobanutse ni ibintu bigaragara niba turi muri komisiyo twiga ubuzima bw'akarere bujyanye n'iyo komisiyo nta kuntu rero wavuga ngo wabuzemo ikimenyetso niba ibintu bitagenda neza ubu bibona niba twarahize umuhigo umeze gutya na gutya akaba ntaho uri kugera biba bigaragara nyine yuko ntakiri gukorwa niba mu bijyanye n'imibereho myiza ni ibintu bigaragarira unyuze ku kamonyi ugasanga nta suku ugahura n'abaturage basa nabi byaba ari ibintu bigaragara tubona muri komisiyo tukavuga tuti hakorwa iki vice mayor dukore dute kugira ngo uriya mwanda ugabanuke byaba ari ibintu bigaragara tukajya inama nta kuvuga rero ngo turumva ibintu ngo ariko bidafite ikimenyetso ibintu byacu ni ibintu bigaragara hari ikindi kintu gikunze kuvugwa kuri njyanama mwavuze ko muhagarariye abaturage ni nabyo mwaratowe n'abaturage kandi mwamugiye no kuba ababavugira ariko hari aho uganira n'abaturage bavuga ati rwose njyanama yacu ntituyizi ntabwo mugira inshingano zo kugaruka mu baturage hari abavuga ko baba baheruka babatora icyo kintu kuko
kiriho nabwo nagihakana ariko cyane cyane usanga ikintu kibitera nkuko mwabivuze umujyanama abafite izindi nshingano kandi nanone kenshi usanga abajyanama bajya kwitoreza nkaho bavuka ariko batahatuye akirirwa mu kazi ke nk'inanga y'i Kigali nimugoroba gatahiwe inanga y'i Kigali ariko yaratowe n'abaturage bo mu murengiri ya wahavuka ku Kamonyi noneho bigatuma wa mwanya abona awuharira za komisiyo awuharira za namanjyanama ariko ntabone umwanya wo kuvuga ati ndagiye muri wa murenge ngende nge kucana n'abaturage nganire nabo icyo kintu kikabura icyo kintu koko kibaho muri njyanama akenshi mbona biterwa n'iyo mpamvu ariko nanone iyo mpamvu nayo nkumva ko kuba umujyanama atorerwa aho avuka nkumva ko atatuye nkumva ko atari ikintu nanone umuntu ya kira ku ruhande kubera ko burya abaturage bahuvuka niba bakubonamo ubushobozi bakubonamo umuntu ushobora kubahagararira bakubonamo umuntu ushobora kubavugira ni ubwo utaba uri kumwe nabo hariya ngo ugende wirirwane nabo ariko uba ubahagarariye aha usamenye icyo uvugira utabana nabo birashoboka yumvikana ko njyanama niyo ikunze gufatira ibyemezo komite nyobozi ese mwebwe none nka komite nyobozi nk'aba bajyanama iyo bafite uburyo bitwaye nabi nk'uko ngo kwa naturiya tubwiraga ati hari igihe babura umwanya hari igihe ubwo rimwe nari musanga nizo nama niba babuze umwanya ari benshi kubera izindi nshingano baba bafite rimwe na rimwe bataboneka muri izo nama yabisanzwe cyangwa se idasanzwe mwebwe mugira uruhe ruhare none mu guhitura komite nyobozi kugira ngo gahunda zigende neza ko komite nyobozi nibidakoze neza komite abajyanama niba badakoze neza na komite nyobozi hari bizangirika kuri mwebwe cyangwa nta nubasha mubifite ubundi nagira ngo nunganire nyakubaho umujyanama ntabwo bikunze kuboneka kenshi ko umuntu ashobora kubura umwanya wo kurangiza inshingano abaturage bamutoreye kandi yariyamamaje abishaka abizi nuko ari n'akazi kubwitange uko bigenda rero hari niye umuntu yaba atuye kure cyangwa se yakorera kure cyangwa se bigorana ariko icyambere abona umwanya wo kuza mu nama njyanama urwego rumukoresha cyangwa handi rukamworohereza birazwi icyakabiri ariko no kuhura n'abaturage kwa kundi nyine babivuga bati duheruka tubatora ubu ntekereza ko byagabanyutse kubera yuko hari ahantu henshi umujyanama yahurira n'abamutoye cyane cyane kuzirikana kwitabira imiganda ukaganira n'abatugakora n'abaturage umuganda mukaganira ariko ubu ngubu hasigaye hariho n'uburyo bw'inteko z'abaturage ziba mu mibyizi nibyo ushobora kutaboneka buri gihe buri cyumweru ariko ukazashaka wenda umunsi umwe cyangwa ibiri mu cyumweru wa kabiri ukitabira inteko z'abaturage abenshi abajyanama barabikora muri iki gihe bigafasha ariko by'umwihariko nk'aha mu mujyi wa Kigali n'ahandi mu tundi turere hashyizweho icyumweru cy'umujyanama byibuze rimwe mu mwaka aho icyo cyumweru bagitegura neza abajyanama bose bakamanuka bakagabana imirenge igiza ku karere bakaganira n'abaturage bagakemura ibibazo baka bakongera kwibutsa abaturage gahunda za leta zikwiriye kwitabwaho kandi zibateza imbere bakunganira abari mu mirimo ya buri munsi ibyo byose ni uburyo bwo kugira ngo abajyanama bakomeze kugaragara mu babatoye ariko banagire n'uruhare rwo kuzuza neza inshingano zabo ntabwo rero bikigaragara kenshi yuko abajyanama bataboneka baheruka gusa batorwa basigaye babona umwanya wenda ntuhagije ariko barawubona utuma bahura n'abaturage bakabasha se nta hantu mujya byara byose komite nyobozi yo ihora mu baturage nazo nshingano nta hantu mujya abaturage mugasanga bakababaza abajyanama babo batabaheruka wenda mpereye mu karere nyoboye ntaho barambaza yuko batabona umujyanama kuko wenda ikikunda kugaragara bavuga abajyanama muri rusange ntabwo bakubwira umujyanama kubera yuko
byibuze buri murenge ubufite umujyanama uhagarariye uwaraboneka rwose ku buryo aboneka ariko buri umujyanama yamaze kujya mu nama njyanama y'akarere ntabakiri umujyanama wa murenge cyane nubwo ariho atorerwa nubwo ari wahagarariye aba yabaye umujyanama w'akarere kose icyo gihe rero wende icyo bakunda kutubaza nuko batubaza bati abajyanama ko tubona abajyanama bashaka kubona abajyanama bose hari za best practices ngira ngo zaho inama njyanama buriya ishobora no guteranira mu ruhame ikaba yakorera wende ifite ingingo imwe yoroshye kwigira mu ruhamwe cyangwa ebyiri ikayikorera mu murenge umwe wigafatanya n'inama njyanama y'uwo murenge nyuma yaho ikanategura no guhura n'abaturage ibyo abantu bakabikora muri rotation bagenda bava mu murenge umwe bajya mu wundi bajya mu wundi bikazatuma byibura manda irangira abaturage ba buri murenge barabashije kubona abajyanama bose ariko hari n'izindi za initiative nyinshi bashobora no guhitamo kuvuga ngo uyu munsi iki gikorwa kiri bwitabirwe n'abajyanama bose kirabera muri uyu murenge kandi hari abahagarariye abaturage benshi bari hahurire ibyo nabyo bigatuma abajyanama babasha kumvikana hose mu ifasi ingana na kandi usanga rero rimwe na rimwe ntabwo ari na rimwe na rimwe ni igihe cyose abaturage meya rwose baba bamuzi aba vice meya baba babazi ariko wavugana nabo kubijyanye n'abajyanama rimwe na rimwe ugasanga hari aho abajyanama rwose n'abaturage batabazi se ubundi mubonana ryari n'abaturage tunabihuze izi nama mukora zitandukanye muzikora kangahe mu kwezi cyangwa se kangahe ngewe na president wanjye na mugasanga abaturage benshi mu karere ni cyane rwose murakoze inama dukora zanjyanama inama yanjyanama iba rimwe mu gihembwe igihembwe ni mu mezi atatu rwa ari ikintu kidasanzwe wenda akaba inama idasanzwe ariko ubundi ni rimwe mu gihembwe noneho inama ya komisiyo iba rimwe mu kwezi buri kwezi rero kubijyanye no kubonana n'abaturage akenshi dukunze kugira ngo icyo kintu cyo kuvuga ntibatuzi dukunze kugira icyo twita icyumweru cy'umujyanama muranatubwira niba binaborohera mu zindi nshingano zanyu zindi mu mufite mu cyumweru cy'umujyanama rero niho tugerageza kugira ibikorwa dukora muri buri murenge tukazunguruka muri buri murenge tugakorana n'abaturage tugatanga ibiganiro naho ngaho tubasha kugera mu murenge ariko ubundi nk'uko meya yabibabwiye abajyanama mu mirenge batorewemo ho baba bagomba kugerayo kenshi gashoboka hariho n'ababa bahatuye bo ni byiza bahorana nabo ariko nk'abatatuye bo baba bagomba gushaka umwanya bakagerayo kenshi gashoboka hari iyo umujyanama atorwa atorwa harimo n'uwifuza kuba yajyana muri komite nyobozi burako ubu Mayor Stephen ni umujyanama yaturutse no mu bandi bajyanama birashoboka ko hari umuntu ushobora kuba afite muri we kunyura muri njyanama kugira ngo ajye muri nyobozi ashaka kuba meya ariko urwo rugendo ntirumuhiriye aratsinzwe ese bose muraza kutubwira niba agaruka muri njyanama ariko se wa muntu ntashobora kuba gucibwa intege no kuba icyo yaragamije kitagezweho bigatuma n'intege ziba nkeya muri njyanama abantu nk'abo ngabo iyo babayeho njyanama iba ibana gute nabo kubajera biroroshye kuvuga ngo ngiye muri njyanama mfite intego iyi n'iyi ndashaka kuzaba umuyobozi kuko iyo tumaze gutorwa twese abajyanama bose b'akarere ni twebwe dutora komite nyobozi rero iyo baramutse batagutoye ku muri umujyanama ese ubundi mutora komite nyobozi mukurikije iki dukurikije ubushobozi bw'umuntu tumuzi wariyamamaza iyo ajya hari imbere akiyamamaza nyine tugakurikiza ubushobozi tumuziho n'icyizere tumufitiye nk'uko ubu ngubu muri RBA bashobora kuvuga bati tugushinze iki impamvu babivuga ni uko baba babona hari impamvu hari ubushobozi bakuziho hari icyizere bagufitiye natwe rero nibyo dukurikiza
iki kizere se kiba kigendeye ku buryo yitwara muri njyanama ku mashuri yize iki kizere mu kibaha mushingiye kujya ari uko ubusanzwe uzo umuntu ariko burya niyo umuntu yamamaza akivuga ibigwi hari ibyo ushobora kumenya utaruzi experience afite utaruzi ukaba wa mushinga nari ndi perereza se mukora ko nshobora kwivuga ibigwi nkivuga imyato itariyo nta gihe twemwe gihagije tuba dufite kuko iyo twatowe turaza tugahurira hamwe tukishakamo iyo komite nyobozi kuvuga rero ngo turakora iperereza niba tukugira icyizere tukagushyira hariya iyo bikunaniye nyine tuba tubibona nibwo mubona ko tubakura icyizere tugashyira hanyuma none navuze kare wabuze wa mwanya yaragamije nta mu myitwarire ye yagarutse muri njyanama ntago mubona ko afite cyagikomere n'igiti gikomere cyo kuba ataragize ibyo yashakaga oya iyo byagenze gutyo ubwo muri umujyanama iyo kuba umujyanama wumva wenda bita gushimishije ko rutageze ku cyo washakaga ubu ufite uburenganzira bwo gusezera ariko ntabo ndabona bageze umutima mubi kubera babuze icyo bashaka kuko n'ubundi umujyanama usibye n'iyi komite nyobozi mubona buriya natwe tuba dufite akazi kenshi natwe tugira akazi kenshi izo komisiyo duhoramo uko kujya mu nama za buri gihe kubaha inama natwe bisaba ko dukurikira hari by'akarere gateganyiza umuyobozi w'akarere na ko hari n'umukozi wa leta birumvikana ariko n'ibindi agenerwa kugira ngo akazi ke gashoboke cyangwa se kihute ariko se iyo njyanama perezida wa njyanama wagize komite njyanama hari icy'akarere kabafasha ngo ndavuga mu bintu bifatika niba ari kwitabira izo nama mu buryo bitabavuna kurumva ntago bari abakozi bahemberwa umushahara yego bayemeje inshingano ariko rimwe na rimwe no kwiyemeza inshingano ntizikunde kuko hari ibintu ubona utashoboza imbaraga zawe zisanzwe nibyo hari iby'itegeko rigenera abajyanama nk'isimbura mu byizi muri ya nama imwe mu gihembwe cyangwa se inama idasanzwe yindi igihe bibaye ngombwa muri icyo gihembwe mezi atatu ariko iyo hari nk'amadesante n'urugero abajyanama bashaka nyine kwegera abaturage nanone akarere kaborohereza mu buryo bwo kugenda no mu bundi buryo bwose bushoboka kugira ngo begere ababatoye nta mpamvu n'imwe rero habaye hari impamvu yabituruka nyine kuri ya mikorere n'imikoranire ariko ubundi urwego rw'akarere rufasha abagize cyangwa inzego z'akarere zifashwa n'ubuyobozi bw'akarere kugira ngo barangize neza inshingano zabo harimo n'urwego rw'inama njyanama ruyoboye akarere nta kibazo rero turagira ariko wenda nasubiye inyuma gatoya ku cyo mwabazaga umujyanama ubundi buriya abajyanama ubushobozi bwabo bubanza kumenywa n'abaturage biyamamarijemo mu mirenge kuko niho baba bivugiye ibigwi abajyanama babazi abaturage babazi bazi n'ubushobozi bwabo ariko baba baranatanze na kandidatire muri komisiyo y'igihugu y'amatora ku buryo washaka kumenya profile y'umuntu biroroshye cyane kugira ngo abajyanama bayimenye niba umuntu yiyamamaje bamubaze n'ibibazo byinshi mbere y'uko bamutora basuzume neza mu bantu biyamamaje benshi noneho baze kuvuga batari ko turabona uriya yaba umuyobozi w'akarere turabona uriya yaba umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe ikiniki kugira ngo baze gutora nyine umuntu badashidikanyaho ubushobozi kandi bagiye kuragiza inshingano abo bantu bakahabera inama njyanama itahaba umunsi ku wundi ariko ikurikirana nyine nk'urwego ruyobora akarere kugira ngo abo bajyanama bahawe izindi nshingano z'inyongera zo kuyobora akarere babe ari abantu koko bahamye bazi icyo bagiye gukora igihe rero binanirana ntabwo bishingira ku bumenyi buke wenda abantu bafite cyangwa ubushobozi haziramo impamvu nyinshi zitandukanye zishobora kuvuka muri ushyirwa mu bikorwa by'inshingano nk'uko bigaragara n'ahandi henshi ntabwo ari mu bagize komite nyobozi gusa
no mu kandi kazi gasanzwe hari igihe umuntu ananirwa inshingano ariko mu byukuri profile ye yarihuye neza neza n'umwanya yararimo ariko wenda ntiyuzuze neza kubera impamvu zitandukanye zimuturutse ese komite njyanama iyo inaniwe ikananirwa inshingano zikayinanira mu buryo bugaragara yaba guhera kuri president njyanama yewe n'abandi bakuriye amakomisiyo kandi mukabona birimo biradindiza umurongo wa karere karimo kagenderamo ninde uyikuraho icyizere se bigenda bite aho kugira ngo karere gakomeze gaba ubundi inama njyanama nkuko umujyanama yibabwiye ikorera cyane cyane mu makomisiyo niho akazi kayo kenshi gakorera buryo inama njyanama iterana gusa kwemeza ibyifuzo by'amakomisiyo kuko niyo basuzuma bagakora byose amadosiye zitandukanye agomba gufatwaho ibyemezo icyo gihe rero amakomisiyo yahagaze neza njyanama ubundi bihagaze neza ariko uravuze uti wenda inama njyanama iyo yananiwe wenda mikorere yayo ubundi itegeko riteganya ko ubundi nyakubahwa perezida wa repubulika ni usese inama njyanama ubwo ariko yayisheshe iyo bibaye ntibijya bibaho kenshi ariko iyo bibaye ubwo ni ukuvuga ngo na komite nyobozi iragenda kubera yuko komite nyobozi ubundi ntibaho habaho njyanama kuko inama njyanama niyo itora komite nyobozi ikayiha n'inshingano iyo rero itagihari ubwo na komite nyobozi ntibihari ntabwo rero bikunze kubaho kuko abagize komite nyobozi kubera ko ari abajyanama mbere na mbere aho naba ikibazo cyo kutumva neza izo nshingano kubera ko ari abajyanama baba muri iyo njyanama baramutse babonye hari ibitameze neza muri njyanama barimo nabo bafite uruhare rwo kujya inama kugira ngo bigende neza cyane cyane ko abari nabo baba bari mu buzima bw'akarere umunsi ku wundi bakajya inama ntibavuge ngo hariya hari njyanama hagira wenda ibyo njyanama itatunganyije neza abajyanama ariko bafite n'inshingano zo muri komite nyobozi bashyizwemo n'inama njyanama bakarebera hirya hariya ntabwo ari byo nabo baba bagomba kujya inama kuko ya nama njyanama nayo nabo bayirimo iramutse igize ibibazo nabo bagira ibibazo iyo komite nyobozi itujuje inshingano zayo na njyanama nayo itujuje inshingano zayo ngo bigenda bite ninde ufatira komite nyobozi ishobora gufatira ibyemezo njyanama cyangwa se njyanama igafatira ibyemezo nyobozi nta n'umwe wujuje inshingano ze nibyo ubundi usibye minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu idukurikirana ariko ubundi mu rwego rwa hayirake kw'inzego zikurikirana ubundi n'ibyemezo by'inama njyanama bifatwaho umwanzuro wa nyuma kugira ngo bizashyirwe mu bikorwa n'umuyobozi w'intara guverineri w'intara cyangwa se umuyobozi w'umujyi wa Kigali mu mujyi wa Kigali icyo gihe rero urwego ruri immediate rw'intara cyangwa umujyi wa Kigali rushobora kugira inama gukurikirana gufasha nk'uko bisanzwe biri mu nshingano ariko igihe nyine byananiranye ni narwo rushobora gufata iya mbere rukaba rwakorana na minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu kugira ngo hagire umurongo utangwa ku bijyanye icyo gihe raporo iva he muri nyobozi cyangwa muri njyanama ubundi urwego rukuriye urundi rukurikirana nyine n'imikorere ya buri munsi birumvikana inama njyanama komite nyobozi ntishobora gutangira raporo urwego ruyikuriye ariko urwo rwego nanone rukuriye akarere arirwo njyanama rufite izindi nzego rushyikiriza raporo icyo gihe rero izo nzego nizo zikurikirana zikareba niba imikorere n'imikoranire y'urwego n'izindi nzego ihwitse yaba idahwitse hakaba kujya inama cyangwa se gufata ibindi byemezo turimo turagana ku musozo w'ikiganiro cyacu reka ndagira ngo ngaruke kuri ku mujyanama mu karere ka Kamonyi turumva inshingano za komite njyanama ni inshingano zikomeye cyane kandi ni rwo rwego ruyoboye akarere nta gihe nka perezida wa njyanama ashobora kwifashisha izo nshingano
akaba nyine yakwigira indakoreka babare nkoreshejwe jambo bigatuma bidiniza ibintu byinshi cyane kubera ko niwe ari ufatanye na komite ye nibo bafite umwanzuro ukomeye cyane kuri nyobozi nyobozi nawe wenda ibonye nikomeza kumuhungabanya biri buze gutera ikibazo kuri nyobozi bikaba byatuma bihagarika ubuzima bw'akarere murakoze ubundi imyanzuro y'inama njyanama ntabwo ifatwa na perezida ifatwa n'abajyanama bose muri rusange bose no kuvuga imyanzuro ituruka mu makomisiyo ikazamukagera mu nama y'aba perezida aba perezida wa makomisiyo barahura noneho buri perezida wa komisiyo akavuga ibyo bize n'imyanzuro bafashe abandi ba perezida abandi makomisiyo y'icyo gihe bari na komite nyobozi bakareba koko niba ari byo bakajya inama noneho ibyo bumvikanyeho bikagenda bikajya mu nama njyanama noneho y'abajyanama bose icyo gihe abajyanama bose bagira uruhare mu gufata icyemezo icyemezo gifatwa cyumvikanyweho ntabwo perezida ntabwo ari ufata icyemezo kumva izo mpungenge ufite zitashoboka dusoza arakabazo katona ashaka kubaza wenda tumaze iminsi twumva ibibazo biba mu turere dutandukanye hagati y'izo komite byanatumye wenda bamwe bakurwaho icyizere abandi nabo bakikuraho kubera ko babonaga batakomeza guhagarika ubuzima bw'akarere ese mubona hari igihe kizagera izo nshingano zikumvwa ntituzongere kumva ibibazo biba hagati y'izo komite ebyiri biragoye kugira icyo umuntu abisubizaho kubera yuko nk'uko nigeze kubivuga inshingano z'inama njyanama inshingano za komite nyobozi uko itegeko rizisobanura zirasobanutse rwose nta n'uwakwitwaza impamvu z'inshingano cyane cyane zanditse cyangwa izindi zavuka zaba ari iz'inama njyanama ihaye komite nyobozi cyangwa se izindi nzego zihaye komite nyobozi birasobanutse ariko nk'uko nigeze kubivuga igikunda kuzana ibibazo ahanini by'imikorere n'imikoranire ni imyitwarire ya buri muntu ni kamere ya buri muntu yanga neza gukwirwa muri za nshingano zanditse zisobanutse ariko ubundi inshingano zo zirasobanutse cyane buriya ahubwo hari n'iby'itegeko ngenda ari riteganya buriya n'abaturage ubwabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi batanga raporo ku bajyanama batoye itegeko rivuga yuko abajyana abaturage bagera ku mubare wenda wa 200 babonye umujyanama utitwara neza bashobora kubishyikiriza inama njyanama y'umurenge y'umurenge ikabishyikiriza inama njyanama y'akarere hanyuma inama njyanama y'akarere ikaba yafatira umujyanama ibyemezo cyangwa ikanamusaba kwegura ku nshingano ze biturutse ku baturage inshuro nyinshi rero n'abaturage umunsi ku wundi baradusuzuma kuko aribo badutora bakadusuzuma ariko birumvikana ibyemezo bakabigeza ku nzego n'ubundi batoye z'inama njyanama inama njyanama zikaba zafata ibyemezo rero numva inshingano zo zirasobanutse ahubwo imyitwarire ya buri muntu imikorere ya buri muntu imikoranire y'umuntu n'abandi niyo ishobora guteza ibibazo biganisha ku mikorere mibi cyangwa se kutuzuza neza inshingano ariko ubundi inshingano zo zirasobanutse dusoza amakosa agaragaye kuri umwe mu mujyana mu bajyanama cyangwa se muri komite nyobozi mukamukuraho icyizere abenshi bakunze kugaragaza aho gukura icyizere ku muntu abidahagije mu gihe yakoze amakosa akomeye habakwiye no kwitabazwa n'izindi nzego yaba iz'ubutabera nk'ubugenzacyaha kugira ngo barebe ibyaha yakoze cyangwa se amakosa yakoze mwebwe nk'abajyanama byanyu birangirira aho ngaho cyangwa se mukomeza gukorana na za nzego kugira ngo n'aya makosa yagaragaye tuvuge kuri meya mwakuye icyizere anabikurikiranweho mubigizemo uruhare kuko ni mwe mwanayagaragaje bigitangira icyo gihe twebwe uruhare rwacu ruba rwarangiye tuba twamushyikirije urundi rwego nirwo rukomeza kumukurikirana kuko nyine buri rwego rugira inshingano yarwo niba tuba twavuze tuti kandi akurikiranwe
nukuvuga bashyikirijwe urundi rwego. Birasobanutse. Reka tubashimire cyane. Dushimira abagana Rwamurangwa Stephen, ni meya w'akarere ka Gasabo, ariko yaje avuga mu izina rya Nyobozi, kuko twakaniraga kuri komite Nyobozi na komite Njyanama. Mwakoze cyane. Dushimira cyane kandi Mukakalisa Anatoli, ni vice president w'inama Njyanama y'akarere ka Kamonyi. Mwakoze cyane. Turakomeza ikiganiro cyacu mu kanya gato, turaza tugaruka, ariko reka tubanze turebe uko ushobora gutegura umutobe w'amatunda.